Ibis bihyurira asa nurangura hamagara Yerusalemu ngwino usange muruhure asa numanitswe simbona uko ndisobanura n'umwanya afite ariko niryo jambo naryamye mbaye nsengera urugendo mu ijoro Imana impira ijambo mu gitabo cy'Abami ibice cumi umurongo wa cumi na gatanu ndabizi nimba ari abambere mba ari abakabiri abamobe nimusome mu bakabiri basi amena kuko iryo jambo nararirose mu ijoro kandi nasenze ndavuga mana umpereze ijambo rizaherekeza ubuhamya bwanjye imana imbi iryo jambo ndagira ngo nta n'umunsi nari nigera kurisoma ariko imana mu bami ba kabiri ibice cumi umurongo wa cumi na gatanu kugeza ku icumi na karindwi ntabwo ndisobanura ariko ndashaka kuribagezaho kuko imana yari impaye nijoro kandi ubwo hari impamvu reka abaza badusomera mu rurimi rwiza bumva rwose mu giswahili mu kinyarwanda cyangwa se mu cyucu indimi mpuzamahanga nsome muri bibiliya y'ikinyarwanda somo bibiliya y'ikinyarwanda abami ba kabiri ibice cumi umurongo wa cumi na gatanu havuze ngo avuye aho ahura na Yehonadabu mwene Rekabu aje kumusanganira aramuramutsa aramubaza ati umutima wawe uratunganye nk'uko uwanjye utunganiye uwawe Yehonadabu aramusubiza ati uratunganye nawe ati niba utunganye mpa ukuboko kwawe arakumuha aherako aramuriza amushyira mu igare rye cumi na gatandatu aravuga ati nuko tujyane urebe ishyaka ndwanira uwiteka nuko amujyana mu igare rye cumi na karindwi ageze i Samariya atsemba abari basigaye bose mu bantu ba Ahabu bari i Samariya kugeza aho yabarimburiye nk'uko Uwiteka yabwiye Eliya cumi n'umunani bukeye Yehu ateranya abantu bose arababwira ati Ahabu yakoreye Bali buhoro ariko Yehu azamukorera cyane amen cumi n'icyenda nuko nimumpamagarire nonaha abahanuzi ba Bali bose n'abamuramya bose n'abatambyi be bose ntihagire n'umwe ubura kuko nenda gutambira Bali igitambo gikomeye uzabura wese ntazandokoka ariko yewe yabigenjeje atyo mu buryarya kugira ngo abone uko yatsemba abaramya Bali makumyabiri maze Yehu aravuga ati nimuteranire Bali guterana kwera barabyamamaza makumyabiri na rimwe Yehu atuma ku Bisirayeli bose nuko abaramyaga Bali bose baraza ntihagire umuntu n'umwe usigara ataje baraza binjira mu ngoro ya Bali ingoro ya Bali yuzuye uhereye mu ruhande rumwe ukageza mu rundi makumyabiri na kabiri maze Yehu abwira utegeka inzu ibikwamo imyambaro ati nzanira abaramya Bali bose imyambaro arayibazanira makumyabiri na gatatu nuko Yehu azana Yehonadabu mwene Rekabu binjira mu ngoro ya Bali abwira abaramya Bali ati nimushake murebe muri mwe hataba harimo n'umwe wo mu bagaragu b'Uwiteka keretse abaramya Bali bonyine
makumyabiri na kane nuko barinjira ngo batambe igitambo n'ibitambo byoswa ariko Yehu yari yashize hanze abagabo 80 arabwira ati aba bagabo mbashyize mu maboko yayo nihagira ucika umuze aza umuze azamujyora afe mu cyimbo cye. Amen. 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 Niki jambi mana ya nukuri nubwo ndamenye umwanya ndabona umwanya wo kurivugaho kuko umwanya waje ni muto kandi ubuhamya bwanje ntiburagira hagati ariko munsi ndashaka kubabwira nk'amagambo asigaye atatu imbara mbabwira uko imana yangana ibindi ubuhamya ntibuzabushira muzabutegera kuri YouTube muzasoma ibitabo seze niba byarangiye hanyuma mushyiraho n'ibi byose twavuze hano muzagenda muva gato gato herezo muzaburangiza ariko hari impamvu Imana yampaye iri jambo kandi ndumva hari icyo Imana yakoze muri iki gitera inyigisho twumvishije niba umuntu yarashize umutima we hasi akavuga ati Imana ndagusaba ngo ibintu byose bivugirwa bizaba ubutunzi bwanje nukuri twarabitoye abashimiye Imana ibahereza umugisha Imana ibaha umugisha abakozi b'Imana batwakiriye Imana ibaha umugisha abantu b'Imana mwavuye kure mukaza kutwumva tutari ibitangaza Mungu awabariki sana. Amen. Sasa nimeshukuru sana kusikia kama mume chunguza mkasikiliza mkajua tumeishia wapi. Ina maana mmesikia na mmejengeka. Na nilikuwa nawaza kama nitapata muda kidogo tu wa kuwapatia watu walio na maulizo kwamba waweze kuniuliza hata maswali matatu mawili. Kama Mungu anakubali kutusaidia kuchukua muda jinsi ulivyo, mimi naweza nikaitika tena waniulize maulizo hapo katikati ya watu. Kiniuliza ulizo katikati ya mambo nilizungumza nitakujibu. Lakini ukiniuliza nje ya ujumbe wangu ama ushuhuda wangu utapata jibu. Sasa jana tulikisha kwa neno la ndoa za Wakristo. Tulipokuwa tukizungumza kuhusu ndoa za Wakristo, kuna watu wameumizwa. Kuna watu wamesikia mambo yamekuwa magumu. Kuna watu walifikiria labda wanayoyafanya yatakuwa kwa uficho, lakini ya Mungu yanafunuliwa wazi. Sijui aliye na tatizo kama hilo. Tabozo fiti cho kibazo nje ndivugira kusa. Lakini usinichukie. Mimi nazungumza yale ambayo niliambiliwa na nitakuambia mwisho. Sheria nimepewa katikati ya ujumbe huu Mungu amenipatia. Kwa hiyo ukisikia ninasema jambo linakugusa na linakuumiza, ujipatie muda wa kuomba, uulize Mungu, kwa nini mimi inaniumiza? Mungu atakupa jibu. Amen. Amen. Tumpepee Bwana. Amen. Naona tungali kwenye usingizi. Mwaneoneshe furaha. Hebu mcheke kidogo. Mungu awabariki sana. Amen. Wakati mnacheka mnanipa nguvu. Hapo nikiona mnanyamaza ni kama mnanungunika na mimi nitaogopa, lakini mimi siogopi. Tena najua mnanipenda sana. Na nyuso zenu zinaonesha kwamba kuna furaha. Sivyo? Mungu awabariki sana. Wakati tumepita kwenye jambo hilo la ndoa, ndugu zangu, ninawasii, ninawaomba, jambo lolote ulilolifanya hapa duniani unaweza kuomba msamaha na ukasamehewa, lakini jambo ndoa
ikiwa ulifanya alianse na mtu ukasimama mbele ya kanisa na mbele ya kundi la watoto wa Mungu na mbele ya Mungu ya kwamba utapambana na majaribu na matatizo na umasikini na magonjwa na kila aina matatizo, eske utavumilia? Ukasema ndio nitavumilia. Utavumilia mpaka wakati gani? Mwisho. Nini itawatenganisha? Ni mauti. Si ndio? Mwanijibu watumishi wa Mungu. Ndio. Si ndio? Ndio. Lakini sasa jambo hilo linalokufikia linakufanya uachane na ndoa yako mliopatana. Ni neno nje ya yale maneno ulizungumza mbele ya kanisa. Ugonjwa umo. Umasikini umo. Kila aina ya tatizo inaweza kuharibu nyumba yako imo. Lakini ukasema hakuna kitu kitakachonitenganisha naye mpaka mauti. Lakini leo watu wamejiletea masheria mbalimbali. Eske wakati huo masheria hayange kuwepo? Hatujaona mtu anasema kama itakuwa hivi mimi nitatoka ndani. Wote tupo pale. Mungu akusaidie. Rahisisha mambo yako ungali hapa duniani. Na watumishi wa Mungu nawaambia kweli, mimi kanisani mwetu nawaambiaka kama tatizo la mume na mke ambao wanataka kuachana ama wameachana, mimi sitaingia ndani kufanya kudiskite. Kwa sababu mimi waliniambia ni kama kuku kumeza ng'ombe. Mazungumzo ya wapasteli wanavyojadiliana kuhusu ndoa za Wakristo. Kama wameshindana wao kwa wao, mubaache. Na msiingie katika kikundi cha kuweza kuowesha mtu mara mbili. Ni dhambi. Na sio kosa ya kuweza kubaache, kubaombea msamaha. Ni aliasi. Msamaha wako ni mpaka urudishe bibi yako ama urudie kwa bwana wako. Hakuna jambo lingine. Bila hivyo watu wengine watachukua dhambi za watu wengine. Muzikole mtu aenda zake kungo kugira ngo munezele za watu. Mungu awabariki. Amen. Tangia hiyo siku nampenda Mungu. Leo nashatswe n'umugabo wanje muri 67 kugeza n'ubu. Turabasaza, turasaza. Sinje manje nyine hari n'abana. Ariko vijana wa leo muombe Mungu sana. Nakupenda sana, unanifuata kabisa. Amen. Amen. Iyo Bible umundande bacane nzagira ngo ni wayumba kutaba. Kadi nimebarikiwa sana na wewe. Moyo wote. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Amen. Yo. Kisha kunieleza mambo kuhusu ndoa za Wakristo. Nilizungumza jana, mmenisikia. Kama kuna mtu ana tatizo, kwa kumaliza nitampatia muda kidogo tu apate kuniuliza ulizo. Kisha hapo nikaona wananitoa pale. Niliwaambia makundi ya makanisa. Niliwaambia makundi ya wapasteli wakizungumza kuhusu ndoa. Niliwaambia watoto wadogo wanaokufa, wanauawa na watu wengine. Nikaona sasa wananipeleka, wananionyesha njoo tukuoneshe watu waliokufa kule kwenu ambao walikufa wanajua kumtumikia Mungu. Utajiri walio nao mbinguni. Nitege sikio. Arambwira ngo kwinureba abantu bapfuye bava mu isi. Barakoreye Imana neza.
n'abandi bapfuye ari abakristo ariko batazi gukorera Imana. Turi kumwe, tuzamura amaboko. Imana ibahereze umugisha. Nimuze ukunda gukurikira no kumva cyane, nimuga kurengeza amaboko wose urengeze abiri. Sema amen. Amen. Jewe ukunda abantu cyane, ariko gasi ni wowe byose nawagiriye umugisha. Mbona ko banja, mbona ko bangeza mu muhari, mu ijuru habaho imihari. Mwijuru kuna vile, kuna mambo makubwa ambayo mtashituka wakati mtakapoyaona. Biblia ni neno la Mungu 100%. Mambo yote mnasomaka katika Biblia yapo. Niende kuona, nikaona mji mzuri sana, manyumba mazuri, manyumba yenye kujengwa vya ajabu. Naweza kujiuliza, manyumba mbinguni? Bwana Yesu alisema nyumbani mwa Baba, mwa Baba mna makao mengi. Ina maana manyumba yapo. Nuzazusi ziruzuka kuzika uhagarare hali ya kukiba abazi, turagira muri protokoli. Ntabwo twemenye ibyakubaye, ariko kumva uri kurasinzira hakurukuje hariya. Uhagarare neza, turakwita porotokoli. Ntitumenye ikibazo wahuye nacyo namba. Wowe gusa ni wowe ubigize. Amen. Yo, nikaona manyumba mazuri vya ndugu zangu, mukaricha ya mzuri sana. Kule kuna miti, kule kuna jardin, kuna mambo, lakini tofauti na mambo ya hapa. Nione, nikaona wananifikisha kwenye mlango ya nyumba. Nilifikiri nyumba ni nzuri nje, lakini nilipoangalia ndani ilikuwa mambo. Nikaona nyumba nzuri, imejengwa vya ajabu. Nihati jambo ry'Imana rivuga ngo muzanyuba kirinzuki. Ndeze ndatangara, nikashanga. Nyumba nzuri. Niangalie ndani, nikaona nyumba ina vitu siwezi kuambia. Harimo ubutunzi bukomeye kandi bupanze neza. Ibintu bipanze neza muri yanzu kuva hejuru kugera hasi. Vitu vinang'aa kama vile diama. Wingi siweze kukuambia na uzuri wake na jinsi inavyopangwa. Niangalie, nikaona mtu anakaa ndani ya ile nyumba. Umuntu yicaye ku giti cyiza cyane. Yari yicaye igiti kikaza kimuzungurutsa, akazazunguruka buri anezerewe. Nikamuuliza, hizi nyumba nzuri namna hii na zinajengwa vizuri, zinajaa vitu kuanzia chini mpaka juu, ni nyumba gani? Waliniambia nyumba hii namna tutakuambia sisi, hatutakuambia. Muulize huyo mwenye anakaa ndani. Tupo pamoja? Nilikuwa sijamuuliza bado, ariko watangira kumbwira. Arambwira ngo iyi nzu ubona ngo naje sinzi ukuntu nayubatse. Ariko nageze muri iyi nzu barambwira ngo ngiyi nzu yawe, ngubu n'ubutunzi bwawe. Ndabaza ngo si iyi nzu nayubatse gihe ke? Nashizemo n'ibi bintu gihe ke? Namuna gani nilijenga nyumba hii na kujaza vitu ndani wakati gani? Ngo barambwira ngo igihe wari hari ya mwisi, ngo nicyo gihe wiyubakiye Yesu, igihe wakiriye Yesu nk'umukiza n'umucunguzi wawe, nicyo gihe wiyubakiye Yesu.
mwigihe wazagukorera imana ugakora imirimo yose arambwira ngo maze kwakira ijambo ry'imana nazagakorera imana ngo ntabwo nigeze n'ibicacu ngo muranyu ni ubutumwa garaje kubashikiriza bamwe ko barikiriza abandi bagacicika abacicika ni ukuba ntacyo baza batanga iyo bavuga ikintu uzi ukuntu uza ngo ego kugira ngo sema amen amen ngo banyigishije ijambo ry'imana ngo naweza gatanga icyacumi nta munsi nigeze niba imana ngo sinigeze nja mu nzu y'imana amaboko adafite ikintu ngo nafashije abakene nafashije imfubyi n'abapfakazi ngo kandi nazagasura abafungwa ngo nkaja no gusengera abarwayi ku bitaro arambwira ngo nujuje amakondisiyo yose ijambo ry'imana ryavugaga ngo bukeye ndaza ngo maze kugera hano mbona ko banyinjiza mu nzu ngo barambwira ngo ni iyawe ngo n'ubutunzi bwawe bijya byose waza gukora mu isi ukorera imana ngo nguwo ubutunzi bwawe uramucyara unezerwe twaba tuhaye twumva twokomera umwami yasabye ukorera imana kiri hariya nicyo azasanga hano icyo uzi ukorera imana nibwo butunzi bwawe wabandaye arambwira ngo kuva uwo munsi ninjiye muri iyi nzu ngo naranezerewe cyane mbabishyize mu mutwe mbona ko bansohora banjyana mu nzu ya kabiri saba ni inzu nziza yubatse neza neza kayahindi ariko itandukaniro nsanga ya nzu yuzuye umucyo urabona aya matara kaza mbona amatara afite amarangi menshi meza kandi yatangaga umucyo muri ya nzu agahindura amarangi byiza cyane ariko ngiye kureba asanga umuntu wari muri iyo nzu inzu yari gusa icyarimo ni umucyo kandi w'amatara y'uburyo bwose kurere ya kira aina ariko ngo ndebe muri ya nzu mbona nta kintu kirimo na kimwe habe n'intebe yo kwicaraho ndanga yarimo uwo muntu yari ahagaze yifashe gutya ndabaza none iyi nzu uko ari nziza ikaba irimo umuco ikaba isa na iriya nzu yindi nasanze ifite byose ni kubera iki uyu muntu yifashe kwitama nk'ubabaye barambwira ngo mubaze wenyine amubwire nari ntaramubaza ntawe nigeze mbaza bose bahoze bambwira ba mama mwaraye ku kazi burema murwo murasinzira biteye isoni nimuhaguruke reba tinda ndababwira maze cyangwa mutunge urugo guhaguruka ntibiteye isoni imana ibahereze umugisha kandi ubwo ni mu bacuma bararakara ni cyo kibazo cya satani amen turi kumwe mama imana ibahereze umugisha wa muntu arambwira ngo ukubona ni muri iyi nzu ngo igihe nakiriye ijambo ry'imana ntabwo nigeze nsubira inyuma nakunze imana n'umutima wanjye ntabwo nongeye gukora ibyaha nakundaga gusenga bikomeye iyo habaga veye nabaga uwa mbere iyo habaga retirete nije wabaga uwa mbere ikintu cyose cyerekeye gusenga igihe abandi bose bananiwe nabaga ndi mu bantu ariko ikintu cyari cyarananiwe sinari nzi gukorera imana munisikirize vizuri ni ujumbe
ngo sinari nzi gukorera Imana, nari nzi ngo gusenga birakwiye, nari nzi ngo gusenga iyo usenga udakora ibyaha ijuru n'iryawe. Ariko sinigeze ntanga icyacumi mu nzu y'Imana, sinigeze ntanga amaturo mu rusengero. Ibyo byose navugaga ko ari iby'abapasita, mbese nta n'umuntu nigeze mfasha. Ariko numvaga ko icyo umutima wawe, icyo Imana ikeneye ari umutima wawe, kandi icyo ni cyo nitayeho gukora. Ngeze hano nsanga ibintu birahindutse, kuko nari umukirisitu banyubaka inzu, ariko kubera kuko nta kintu na kimwe nigeze nkorera Imana, inzu yaje irimo ubusa, n'intebe yo kwicaraho narayibuze. Nicyo gituma mpagaze mutwe, arambwira ngo mfite umubabaro, kubera yuko nari nzi ngo ndi umukirisitu kandi zaje mu ijuru zabona byose. Kumbe mu ijuru uzuhabwa ibyo wakoze. Bibiri natubwira ngo Imana isiyo na matendo imekufa, uko ni ukuri. Ukwizera kudafite imirimo kuba gupfuye. Bibiri irongerera avuga ngo abantu bene abo ngo bazaje mu ijuru nk'abokotse umuriro. Umukristo udakora icyaha azaje mu ijuru, wemera Yesu Kristo. Ariko niba udakorera Imana uzagenda kumukena. Arambwira ngo ngeza nahise nibuka ijambo ryanditse mu gitabo cya Matayo, ngo bazaga batwigisha muri Matayo 6 umurongo wa 19 gira kuri 20. Musijiwe ke hazina zenu duniani, nondo na kutu vinaharibu na wevi hawana kuni. Waliko mwivi kirutu zivganyu mwishu, hata geringesi ninyezi. Changa majura kubabgiri. Mwoku kwa umutu mzivu mundu huza, ni hazaba n'umutima w'umuntu. Sibyo? Yego. Arambwira ngo iryo jambo naryibutse ngeze hano, ariko hakuna namna yingira kufanya. Nta kundi ni uguhabwa ibihwanye n'ibyo wakoze. Imana ntizakugabanyiriza ibyo wakoze, kandi ntizakongerera ibyo utakoze. Imana ibahereze umugisha. Amen. Umenye gukorera Imana mukiri hano. Hari abantu babaho agakora kuva referenye kugeza retrante, naho wakorera amasaha 3 ariko ukayakora kuva ku itariki ya mbere. Sinibwira ko washobora kubura icyacumi gikwiye. Ariko baje kureba muri kare ya Ingereza bagasanga ufite amadorari 100. Zitanga 10, 10, 5. Ayo yose Imana yaravuze ngo ibyo ni byo bya bindi bipfuye 10 ushatse wanabireka, kandi torera n'Imana ryawe, kandi umurimo wakoreka. Ariko uzi ukora ibifite akamaro, wakora byose, wakwigisha ubutumwa, wasengesha, wanaririmba ugasa, ndetse ugasirima. Iyo tuvuga abasirima ntimukazemo kuvuga ngo wenda ngo shitani ababwire ngo ni nyuma. Njye nkunda gusirima cyane. Amen. Amen. Turatanga ingero z'abantu, ariko kuvuga ngo ukore mu mufuko wawe uzane icyacumi gikwiye, niba ukorera 300 ku kwezi, 200 utanga amadorari angahe ukwezi? 200. Byarakunaniye ni nk'umusomyi wo kwimurira inzu ariko ku mutwe, ariko urakunda kuja mu ijuru. Hari umunsi uzarira n'ukuri uzicuza. Urakora ibintu ugakorera amafaranga agasigara ry'abandi, ukagenda ari ubukene bwawe kubera kutumva ijambo ry'Imana.
mukorera imana mugifite umwana icyacumi cy'umukristo nyaho nicyo kizakimushundiya hano mu isi baramwe mwarubwa ko umwe utaza gutanga icyacumi sinzi niba kuri cyangwa atandukuri icyacumi ngo hari kera ariko Yesu yitanze nk'icyacumi izo nyigisho zigomba gukubitwa hasi mu izina rya Yesu abafite uburenganzira bwo kwigisha basomye bibiliya bakaje kuri teori mugaherageze umwigishe itorero ry'imana murishire ku kandi cyerekeye amafaranga z'abantu benshi baza bafashwa n'umuntu ariko ab'imana baza bafashwa tuzamure icyubahiro cy'imana Yesu Kristo abahuruke mu nzu ya gatatu ninjiye mu nzu zitatu gusa iya gatatu nasanze irimo ibintu ariko yarimo umwijima nta kintu na kimwe nigeze mbona naza mbona bwiza tu ariko wa muntu turi kumuha ugenda mbwira munini muremure mbona ko yinjira muri ya nzu mbona umucuratsi nsangamo ibintu byinshi byiza n'umuntu warimo nawe yaricaye kuri yo ntiyabihaye umuzungurutse ariko nawe yifashe utuki ndavuga n'iki kandi barambwira ngo mubwira kubwira arambwira ngo nanje nkiri hariya mu isi wacu ngo nigishijwe ubutumwa ndakizwa nari umutunzi nari mfite byose mfata ubutunzi bwanje nkoreshereza imana nasuye abakene nafashije abapfakazi nagaburiye imfubyi nta munsi nigeze niba icyacumi cyanjye imbere y'imana ariko ikintu kimwe cyari cyarananiye sinabonaga umwanya wo kuva gusenga iminsi yanjye yose nakundaga gukora kandi gukora kwanjye nari nzi ko nshobora gukora nkarunga namara kuronga nkajyana mu nzu y'imana icyo gusa mbumva ko ari amina ariko ngeze hano nsanga birya byose nazaga nkorera imana bari bakinye ngo bamare bazana ubutunzi bwaje bwose bashiramo ariko kubera ko ntaza agasenga nsanga inzu yanjye iba mu mwijima mba mu nzu yuzuye ubutunzi ariko sinza mbubona ni ko umuntu waba uri impumyi uri mu isi utazuyire ariko ngo kubona ubutunzi bungana gutya mbaho ariko ntabubona ngo bwishime birambabaje bivuga ngo nta mwanya nagiraga wo gusenga iyo dusenga nicyo gihe tuzana umuco mu nzu zacu igihe abandi bajyaga mu maveye nicyo gihe cyaje cyo kuryama igihe abandi bajyaga mu rusengero gusenga ku wa kabiri ku wa gatatu ku wa kane mu bibyizi nicyo gihe nabaga nagiye muri shifuti zanjye muri shifuti ariko nta mwanya nagiraga wo kujya imbere y'imana ngeze hano nsanga birya nazaga nkorera byose banyubakiye inzu ngo barangize bafata bya bintu byose babishyiramo reba ubutunzi bungana buke ariko sinza mubona kubera umwije gusenga babimbwiye jewe ndatangara ndabaza ariko uyu muntu yabaga ko twebwe twahoraga mu butayu igihe cyane twazaga tumara mu butayu dusenga iminsi yo mu butayu yari myinshi kuruta iyo mu nzu ndibaza uyu muntu we yabagahe utazusenga ariko naje kubibona imana izikwereka ibintu bizabikiriye reka dusangire ijambo ry'imana murare mu icyo mutaramuke kandi urasanga mpagaza abantu bahetse Imana yanyeretse ibyo bintu ntugire ngo ni none ntugire ngo ni ibihimbano
imyaka irakwiye mu mwaka utaha ndakwiza imyaka 50 Imana yabinyeretse muri 68 Imana yari izi ko umunsi umwe azagera mu bantu bene abo babaho batazabasenga ngeze muri Canada niho namenye yahishurirwa Imana yabwe abantu baza bakora repremye bakageza retrate bakagira amashifte kuva kwa kugeza na dimanshi hari abandi baza bataza basenga no mu myanya no kugeza dimanshi bakabura umwanya wo kuza gusenga bakaja gukora kugira ngo shifte imwe gusikurenga amadolari 200 akurengane ukabane kaho wapfushije mwene birababaje n'ukuti hari umunsi umwe muzandira yo ndavuga abandi barya imana azagenyereka bataza basenga mu nzu zabo haba umwijima umuntu ashobora kubaho ari umukristo akaburira imana umwanya ariyo imutije igihe ese ubwo buzima imana yabuhagarika wasubira ukabona ayo manya ureke gusa no kukujana ukagira nk'ikibazo bacika ukuboko ese waje muri ayo mashifti cyangwa ukugu ntiwabikire cyo gusabiriza ariko igihe imana ikiguhaye umwanya ntawubwira wo kuja mu kazi ngo ngira n'umwanya wo kuza kuyigarura icwanyu turashize imana ibahe umugisha ndababwira ngende ejo ntimuzagira amabuye ko ntawumuzambone tuvuge ngo amen arangwa ngo kubera izo mpamvu ndababaye kuba ntuye mu butunzi bungana gutya ko ndashobora kububa igituma yarabibonye ni uko wa muntu munini muremure yinjiyemo umucuraka bibiliya iravuga ngo ntituzakenera amatara kuko Yesu azaba ari umucyo wacu Imana ibahereze ariko rero bibiliya iravuga ngo nitumara kugera mu ijuru abakoreye Imana mukuri no mu gukiranuka Yesu azababwira ngo nimuze hano mwicarane naje babashire mu kuboko kw'iburyo ababwire ngo mwarakoreye Yesu azamukana ayo ayo mashi nama shift nama shift nama wabitobe shift Yesu we shift mwabarikisa ugiye ukavuga uti njewe nzakora iminsi ne itanu wa gatandatu n'uwo guhimbaza Imana yanjye ni ukuri rwose bawubivuze ariko kubera irari ry'amafaranga no kubivuga byo mu mutwaro kuri wowe mbese tubona niwo cyo wari umusore wavuze mu rusengero aravuga ngo sinzakora dimanshi nibiba kunsubizayo muri Canada bakangura muri Canada bakansubiza muri Afurika niteguye kwikorera igikapu cyanjye ariko sinzakora imirimo muri Canada dimanshi ngo nani ngo kuja guhimbaza Imana iyo tuza kuzana yari kubibabwira kuva uwo munsi hagiye gusaba akazi azabaha iyo kondisiyo kandi bakama bayemera vuba haba kuba ufite intego kanaka Imana ibahereze ibintu bidafite intego ntaho bizabigera uzahera mu mashifti ukora wikorera isinzi byuzu kwawe kandi uzagera igihuruha unonge ibyo Imana ntizabiguhera umugisha kubera uzaba wanyu ariko nubireka kubwa Kristo kugira ngo uze guhimbaza Imana yawe Imana izabiguhera iryo umwisho ndabaza none se ko nabonye inzu z'abantu kababona inzu nziza je wiyanjiri hehe cyo ni kibazo nabaye arambwira ngo ukuye inzu ntari kibanza kiri mu busa cyo ni cyo gisubizo ngo habe ni kibanza kitagira inzu ndacu ufite ayo muri 68 kandi iyo nkaye mbivuga nzasa n'uwabibibona
ariko nabwiye imana ngo mana nubwo ndazabona icyo ngutangira nkabura icyo gukore uzite no ku ntambwe zanje nzagenda kamara ibihugu nazungurutse kongo n'amaguru amarejo niba ari 40 niba ari 40 ya kongo nayagenze n'ibirenge hari igihe nigeze guturika amaguru arabyimba turika amazi mvuye muri zuru muri amazi ndagenda n'ibirenge kuva moba zoro ndazunguruka moba ndaseruka ikarebe ngeze ahantu sinzi nimba ari yo maze kumusuhurira amaguru arabyimbanga nawe araturika abashumba bahoze bacundira amavuta mu nkongoro bakazungagiza amavuta akamara musaza wawe banyuma kirigikari cyo kwicaramo ndashobora kugenda amaguru navuga ngo mana uzibuka izi ntambwe zanje nanjye umunsi umwe nzasanga akazi kandi ubu ndababwira ukuri intego yanjye ni ukuvuga ngo ukorere Imana Bibiliya ivuga ngo bazazana abandi kuri Yesu ngo bazambikwe ikamba ryaka kinyenyeri sema amina haleluya ubwo mubona bamaze kwakira iryo jambo bakarifata bakarikurikira hari intego bafite uyu munsi sinshobora kwemera ngo ntazi ufite icyo gihe ntayo nari mfite nari ntaratangira gukorera Imana ariko ubu nzambwira abantu kuko jewe nzaba minisitiri wa afere etarangere kubera iki ukipenda witike usipende wacye nazungurutse amahanga ejo narabwiye maze kugenda mu bihugu birenga ijana y'amakontinentali baza muvuga namaze kuyinjiramo yose ariko mfite intego ninarengo yuko iby'Imana yanyeretse byose ndashaka kuzabigeraho kandi unifuate nuzumva amakuru ukurije uzahakikishe neza hari abahagutse kubwo gutukabe abakozi b'Imana aho sindi muri abo nta n'intego mfite yo kugaruka ariko icyo ushoboye ndagikora kugira ngo uzabone ijuru kandi sikagenda amaboko ari mu busa nimushake mukorere Imana uburyo mushoboye kuko ibyo mufite ntimuzabijana muzabikorera abandi basigare babirya mugenda amaboko ari mu busa unaweza kwenda leo jioni hautaruti urupfu rwamaze kutuzunguruka Imana ibahe umugisha ntabwo mbifuriza ko dukorera Imana mu kuri no mu gukiranuka bambanaho ubona ko banjyana reka mvuge gatoya reke kubarambira iyo umuntu asigaye yumva afite impagarara yo kugenda ntacyo azafata ariko mbona ko banyereka bariyeri ibari rero ke muke ururimi rwawe ibari rero ukumi urugabane murabyi ibari rero ami ha ngiye kureba mbona hari abasirikare bahagaze neza bambaye gisirikare kandi batinyije ndavuga ino naho haba abasirikare nk'abasirikare bo muri Kongo bateye ubwoba gutya none ko ndafite identite iwacu abasirikare bazaga babaza karite identite ndavuga ko ntayo mfite ndaca baba turi kumwe nabo baramaza ngo kubera iki utayifite ndavuga si mwebwe mwanzanye nkaye nihuta nta mwanya nabonye wo gushaka identite yacu barambwira ngo oke ngo kubera twe twakuzanye turagutambutsa ntacu bakubaza ariko niba waje rwose ukaba wimutse uvuye hari iwanyu ukaza uhaye uge ugomba kuba ufite identite naratambutse iyo bariyeri ngera ku mabariyeri 20 barambwira ngo buri bariyeri igomba kukubaza identite yayo kandi uyibuze ni ikibazo
reka ntambuke gusa ayo mabariye 20 n'amategeko 10 y'Imana n'imbuto z'umwuka amatunda ya roho batubwiye ejo ice irya 20 yoko mu Kristo agomba kuringira bana kuvuga ngo twakijijwe kugubundu tuzaja mu ijuru kugubundu Pawulo yaravuze ngo nibwo dukomeze dukora ibyaha kugira ngo umuntu w'Imana abugwire avuga ngo tibika niba ukoze ibyaha kana waramaze kumenya ukuri nta kindi gitamutegereje Imana ibahereze umugisha mbona ko tugenda noneho reka mpina amagambo noguma kuvuga sinayarangiza kandi ibyo mwambwira guhagararira ijambo ndangirije mbona ko banyereka hano iwacu bisi mbona hari umwijima nk'uku kwa nijo ariko ngo ndebe muri wa mwijima mbona umwijima gusa barambwira ngo ngaho reba neza Godebe muri wa mwijima mbona ibintu bihabigenda k'ingurube birya umwanda hanze barambaza ngo biriya nibiki n'abantu n'ingurube baza batunga hari iwacu arambwira ngo ze yatabwa ari ingurube bariya nibo bantu basize iwanyu ngaba bantu ariko bariya ntabwo ari abakristo ni abapagani n'abanyabyaha gabariya mukuri imana isibaho ambwira ngo umunyabyaha naho wakwambara neza ugashaza pe uko mama domitira yashajije none amina haleluya era kandi urashatse guhindura kugira ngo mbabwire neza ine example nziza cyane najitengeneza vizuri na kuwa mzuri na kashapo naweka. Sema kweli mama Domitira ni mtaalamu wa kuvaa. Umunyabyaha n'umupagani nawe wakwamba ugasokoza imisazi kagwa mu mugongo kawe nawe. Ugashaza neza na karangi kumunwa n'ingo ukazitira abaza warangiza ugashira hagasha ku kaka kaje ari kuri umunyabyaha Imana ngo izi kubona k'ingurubihaye iry'imyanda ku mwana mwenye zambi hana heshima mbere ya Mungu mwenye zambi jina lake halijulikane mbinguni mwenye zambi mwenye zambi ule vizuri Urare vizuri. Tembea na Mercedes, magari ya sasa. Lakini bado haudageuza maisha yako mbele ya Mungu. Wewe ni kama nguruwe inakula mchanga. Kuyanana. Birama mashicha. Wadangiza mbono kuwa anyereka udutara duto ya tumeze kakuri yoku dukorobo yetuwe mura Afrika. Twishi. Ariko tuzana gachoga toya chani. Nama zano naturi adutara duha yetuwe rikana umucho muto chani. Niki. Angira mbo gali anawa Kristo. Gali anawa Kristo. Umukristo wese usenga mu kuri no mu mwuka ahari hose agenda aboneka mu maso y'Imana tuzamurire Yesu umukristo usenga mu kuri no mu mwuka agenda aboneka imbere y'amaso y'Imana naho ngo waburi inyuma y'umugi mu giturayi hatagera n'imodoka kagurye kwiwacu ariko uri mukuri ukiranukiye imana imana izi kubona nk'umuntu utanga umuco imana ibahereze umugisha mukristo afite valeri imbere y'imana ariko si kama wewe naye jifananisha
mwenye haki, mtaalamu wa kusikiliza neno la Mungu na kulikariri. Wazage ndaboneka mu maso y'Imana. Bibiliya iravuga ngo turi umucyo umurika hacuza umwijima. Yesu abahereza umugisha. Ariko ya mukirisitu n'umuntu w'igitangaza mu maso y'Imana. Timugomba kwifata uko mutari. Musijikamate kama watu wa dunia, muko watu wa ajabu sana. Nicho gituma bibiri tubwira ngo umunsi torero rizagenda rwisi zacuru mwijima. Kwebe turi umucyo uruta umucyo w'aya matara tubona. Kuko dutanga umucyo mu ngeso zacu, mu magambo tuvuga, muko tugenda, mu mirimo dukora, noneho umucyo wacu ukabadure. Usije ukajifananisha, utawatambua kwa matendo yao. Mungu awabariki. Amen. Ayambwira ngo mwebwe aho muboneka hose mugenda muboneka mu maso y'Imana. Mbega umunezero! Ntabwo uri umuntu wa hivi hivi, ntabwo uri umuntu wo kubonerwa, uri igitangaza. Ubwo abandi babona iby'isi bije nabo bakabishimura, bakibagirwa wajibu wabo, bakayoberwa akamaro bafite. Muri abantu b'igitangaza bashobora gutanga ingero ku bandi. Timukaze mwigana bisi ngo moderi niza na ubujinyi. Nibambara ubusa basaze ku misozi ngo ni moderi. Nibambara kora nawe wambara kirote. Niba tobora matwi nawe utobora ururimi. Nurangiza washize amaherena ku mutwe ngo niwe ugiye kuvuza ingoma, niba ari kuvutwa ari mu mutwe. Musijifananishe na wao. Timukaje kubiga ahubwo nibo baza kwiga kuri mwe. Musiaibishe kanisa la Mungu. Ab'Imana bagenda ka Ab'Imana bakagenda boroheje. Turi kumwe. Imana ibahereze umugisha. Timukambara ubusa, Bibiliya iravuga ngo mwikwize. Bazababwira ngo ntimuza musirimuka ko muza mwambara ibitenge muri Amerika. Muzababwire ngo mafu. Ikibazo ni uko uzabyambara ntunasirimuke ku mubiri kandi no ku mutima urinde. Ugomba gusirimuka. Iyo umutima wasirimutse n'umubiri uza usirimuka. Yego ndi igikwembe kuko niwo muco wacu. Bibiliya ntituzi imico, ahubwo imico y'igipagani. Amen. Hari umumama wari kundeba cyane yishima ariko atagiye gusinza. Amen. Reka ndangize. Ni ukuri, iyo mbaye mvuga ibyo mu ijuru jewe sinza nkugira. Kandi hari ubutumwa Imana yambwiye ngo zaje kubabwira. Arangije kunyereka gutyo. Anyereka ikindi kintu cyari kiryamye kimeze ko kumwite w'inka babaze bakawuta ahantu wa mwite urabora umwite n'ingozi ya ng'ombe. Ikaoza nikaanza kuona mainzi wanatambaa juu yake. Hapo ni saa zisuzuye kuri wa mwite waboze. Barambaza ngo kiriya niki, ndavuga ngo ni umwite w'inka bataye hariya. Barambwira ngo ntabwo ari umwite w'inka. Siyo ngozi ya ng'ombe, ire njyo mubiri yako. Nguriye umubiri wawe aho uryamye. Reba uko umeze. Kuva uyu munsi, umenye ko umubiri wawe ari uruhu, uzarwamburuka rusi. Ni igitaka kizasubira mu kindi. Aho kunezereza umubiri, uzunezereza umuti. Kuko umubiri uzasubira aho wavuye,
ariko umwuka uzosubira iyo wavuga ibintu bibi furahisha mwiri ama ufurahishe roho maana roho itarudi ilikotoka lakini mwili utarudi nao mahali ulipotokea. Ajenda shoko jene za kubera nari nari nze sa kuheri la nyuma ima nwa heri zungishi ana mbilo rewe ahugyaro uli gitaka kiza suvira mkindi ara angije wa mtumuni ni mule mule waliko mkishara mbila mburu mba sahira ageze gusubira ariko hari byo nasize nusome igitabo cyangwa ugakurikira TV tukumva nti bijanye tubuye mu narareshe naho niho ngaruki wa mundu arambwira ngo reka rero nkubwira ubu nyine ugiye gusubira nakubwira amagambo atatu icya mbere ugenda ubwira abo mwari kumwe bose kibazo cyo kubatizwa mugende mubatizwe mu mazi menshi uwo ni wo mubatizo w'ukuri kandi ni abantu babatizwa nga kuva kera ariko kubera intege nke z'abantu bagiye bahindagura ariko umubatizo nyakuri ni mu mazi menshi bisobanura gupfana na Yesu Kristo no kuzukanwa nawe mugende mubatizwe ndimo urabatizwa. Ijambo rya kabiri niba muri abakristo nimuje gusenga timugasenge mu izina ry'umuntu kanaka Maria mutakatifu mama amwe Josefu mutakatifu sijui Gabriele nani nimuza gusenga muze muvuga ngo mana data mu izina rya Yesu mwarangiza mubwira imana ibyo mushaka timugasenge mu izina rya Shapuri kemuga tukamira ibigirwa ma muzasenge mwizi na rimwe gusizi na ryima mwizi na ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Gendo giraba ijambo rya gatatu ugendo giraba umuntu wese ushaka kuja mu ijuru agende yemere Yesu Kristo kumukiza n'ubucuruzi nuko livyo uzaburi munzira kandi juru uzarimo norangize ukurikire bibiliya kuko ijambo ry'Imana utagabanyije na gato utongereye na gato icyongeyeho amagambo yose twakwereza ntuzagabanye na gato kandi ntuzongere na gato niba navuze intoki uzuvuga intoki nimvuga urutoki uzuvuga urutoki tukongera kandi tukagabanya warabwiza bwira aba bantu babiri bajanye ngo nimumufate mumusubize barafata ndavuga ngo niba rukunyica mu nyica si shobora kwemera gusubira mu rundi yapfa barambwira ngo basubira ndavuga singere tutaona bambwira uragenda ndavuga singenda niba rukubita muko baroha banyereka baca aho bari kubasengera n'ukuntu bari kubabira bafite ubwoba ko bari babwiye ngo barabica n'intagaruka ndababwira hari niyangariye sitarudiya ariko ba bantu barafata n'imbaraga zose bafashe nka polisi sinzi polisi hara ni wanyu kwimeza watu polisi yo muri Canada teyo barafata neza ndababwira basi nimureke basi tibana nyemereye mbonye batanyemereye ndabaroroga cyane ngo ndebe ko wa muntu munini muremure ashobora kungirira imbabazi kuko narize cyane ariko ntiyigeza nitara hari nuzarira cyane kubera uri mu bibazo tubone ibisubizo ukagira ngo imana yagutahira
baranzana kugeza bangijeje hariya nasize ikoti ryanje icyo kiza kimbabaza ukuntu narisubiye kugira ngo barinyishize navugije induru ndaboroga aho cyari kiri cyari cyamaze kubora kumwite wanyagiwe isazi ziriho imyo ziriho ibintu biteye ubwoba kugira ngo bafate bashogeke muri cya kintu habaye intambara ariko kuko bari babiri kandi bafite imbaraga banyinjijemo bitabakuye mpaye ndi narambuye amaso mpaye moroga navugije induru abantu bari bataye namaze kunuka biyicariye hanze nta muntu n'umwe nasaza ikintu cyanteye ubwoba cya mbere ni ukubona urunyo ruva ku muntu rugahanuka hasi rukagenda ahantu hose hari habumbye hagaragaye ikintu kanaka ndaboroga mvuze induru cyane abantu bazanywe n'induru bari bicaye hanze bamaze guhunga impumuro nabisukasanganije nyine mu nzu nari maze iminsi mike nshatswe kandi kera abagabo b'abanyamurenge bakundanaga abagore babo nubwo rimwe na rimwe bavuga ngo bazaga badusuzugura ko baradukunda amen. Ariko ngiye kubyuka nsanganije nyine ndaboroga ndarira mbona abantu baza bava hanze ndibaza kubera ikiba nababuze niki cyabaye ngiye kubona mbona umugabo araje arayihungura ahayaseka yo mbona abantu baza bishimye hari dimashi ndavuga niki cyabaye niki cyatumye mbabura barambwira wa kuba warapfuye umaze iminsi ine napfuye ndi mu ishyamba twaragiye gusenga bikorera umutumba wanjye bangarura mu rugo nsanga ndaryamye mu nzu naragiye ngendera mu ishyamba ariko nisanga mu nzu ndabaza niki cyabaye bati twikoreye intumbi yawe turakuzanye ngo niko imana yadutegetse gituma mutampambye bati imana yaranze matwiye ngo tukurike uzagaruka niyo yakujyanye neza kugana ndabyuka sinagiye ku bitaro ariko baranyogeje namaze nk'iyiruka amayinga atatu ndibwira ngo tukiri kumwe yego kandi mufite amatsiko yo kumva ukuntu nagarutse ubuhamya nabukase namaze amayinga atatu turasemye kugira ngo umubiri wanjye ugaruke neza bahaye babimuhagira ntiyoza nta miti basize impumuro itangira kugaruka tangira kuvuga neza ndangije izo z'umweru bitatu ndavuga ni nkompe bibiliya abantu baza bavuga ngo iwacu abantu bigishijwe n'umwuka wera kwandika no gusoma ariko jewe nigiye mu ijuru umunsi nsoma dosiye yanjye kabona ndavuga nimumpe bibiliya bampa bibiliya ngo ndebe mbona amandiko nari kunsoma niyo yayandi ntangira gusoma ngiki kintu cyakoze ku mitima y'abantu barangwa n'ukuri hari aho yari yaragiye abantu tubana umugabo wanjye bo tubana mu mwana ndavuga ni mumpi ni bibiliya baramba amandiko ni yayandi ndasoma ngo nagize ndavuga ibyo nabonye ndabibabwira ndabanza ndiha n'ibyaha byanje ibyo nakoze abo ni ibye n'uwo ntashoboye kugarurira ibintu bye kuko ntubibona ariko namwihaniye nihana ibyaha ndafite isoko ngo ndangize ndababwira tuje mu mazi kubatizwa icyo gihe abantu bose bagiye mu mazi n'abagaturika bararuha baja mu mazi
padiri cima yaba mu kagogo ajana abantu baturika bose basohotse bagiye kubatizwa haba uwamusho iyo uwamusho yaje izihindura abantu tuvuga haleluya haleluya iyo uwamusho yaje izishamburiya kandi gushamburiya kwiza izisanziriza wowe ikagushamburiya wowe kugira ngo uze gushamburiya abandi wowe uzubanza gushamburiya bari baherereza umugisha amen ukabanza ugashamburirwa neza ugashirwa ku murongo je kugira ngo Imana inyereke izinyereke ibyaha byanjye Yesu aba umugisha amen Wadangize turabatirwa twabatirwa turi ibihumbi kubera twabatirwa n'amakominote yose yaremera umubatizo w'amazimisha habuzutse abantu amatorero amadini ahora arwara abantu bahora basubiranamo umuntu yashaka gutandukana n'uwundi agashaka rezo ariko kuvisho gi abantu bari nanako abatazaga bagenderana baragendererana itorero libankarimwe nibukabaza gabahana amayinga haba uwamusho yigitangaza abantu barakizwe kuva uwo munsi kugeza uyu munsi wa 68 kuva umunsi Imana ingarura mu mubiri naravuze ngiye gukorera Imana. Amen. Kuva uwo munsi kugeza uyu munsi narahagurutse va mu nzu mbigicirwa mu bagore b'abanyamurenge. Ndatukwa ibitutsi byo mu isi yose. Nababonye umurambo wanjye bararuha barambiruka. Cyamburiwa n'imiryango, cyamburiwa n'abakozi b'Imana. Kagenda kamara umwaka naragiye mu ivuga butumwa amezi 12 nagaruka bati ni bamutenge ko yataye umugabo yabaye kirani narara muri hoteli naririwe ni hoteli kandi nigisha bakuru b'igihugu bagakizwe jo bati araye muri hoteli n'abagabo indaye karuhaje ntacho nabonye ntacho ka ariko ndashimira Imana kuko yakomeje kugeza nigiye bagiriye igikunda abakozi b'Imana bavuga ngo bantenge kubera ndimo gusiga umugabo kamara imezi 12 nawe amubyaha icyo kibazo kizaba icyanje ngeraho numva ko nukuri ngomba kubivamo nicyo gihe mwumvishije Imana yashanye ndapasuka mugabo twarabanaga Monica n'umugabo n'ubaruka umwana abacu twabaga mu gasama kwa ruhame bari haruguru yacu bose barara n'abagatulika isongera ngo yari umukatulika na semanwa maze kuba gusadukira abapagani baraza abagatulika baraza baravuga ngo ibindi biki kandi bibaye Baba magalira umuganga wabagabo bijomba boni semuto umugabo wabashobo araza kwashike gwarebe igikomera ravuga tibishoboka ni mufata umuntu mu mujane mu bitaro byibubiye abantu barakora nabava mu kagogo mu kanyanga mu gahuna muri nyakadego kuyigishigo nimba ari kuyigishigo abantu barenze 70 baraza bahabiri ibikoyo barani Nanze ngo kuko ibibazo byabaye umana sizasubira guhaguruka mu ngende kuzageza ukuye ibi bibazo sinshaka kuzagenda bayindi Amen Jola umuntu azabana imbugiti cyayi hari karanga iyi ngeza no wikoviri cyatse wabiho Baranyikorera baranjana bangejeje kucara. Bona ko umuntu azarambira ngo uri kurarira. Banyikoreye ntabona. Iyo mugita yakoze inda yajira turika amaraso arakwira ava mu nzagera hanze. Baraza bafata imyenda yose barafata.
icyo se muto yakoze yanshize hamaba baranja geze mu nzira wa muntu araza amare kungeraho arabaza ngo ese uri kurarizwa n'iki ko mbona isi yose yahagurutse kukujana kwa muganga n'iki bazakora kugira ngo ukire ndavuga nanje simbizi ntiwahindukira ngo wihane usabe imbabazi bibiliya ivuga ngo rejeyeni murejeye tusikilizane zambi zenu zikiwa nyekundu lakini zitageuka zitakuwa nyeupe kama theluji. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Na ndio heri zimekwisha. Emera ukora icyo wahamagariwe kugira ngo icyo gikomere dukire ndabwo Imana ni ngize ubunyine ndahaguruka ubunyine ngende kuvuga ntuzasubirire kumviriza amagambo ndavuga nti mbona ko wa muntu aza arankanda yakaze gatatu mu nda yanjye gatatu gafite isobanuro warangiza arambwira babwire bagushire hasi biva ku gipolo ariko sinene ndaceceka sinene yuko nakize ariko arambwira ngo nibasubira gutera intambwe zitatu bakwikoreye iyo ndasubiranye ishwanya guze amara ya bazaza genda kubura umukungu gukunzi buzinduru ndavuga ni munshire hasi navuga ngo ni munshire hasi bakarushaho kwiruka baba ngo burije barashaka kugenda bahuruke zanyarubira bamanuke zangafindaki bo umunsi wo kugendererwa ntuzabumenya ndi sema amen haleluya ayiye icyo mukabonya ubushobozi muri muri Yesu ubwo nyine ndarira nimo nshira hasi bashira hasi ko nari na mbonye igisure cy'umuti bashira hasi arambwira babwire ntibamubonaga ariko je naramubonaga babwire bakukure hiyo myenda yose nababwira bati nimo mwikorere burije ariko mushumba pasteur yitwa garuka natware wabanyabyinshi zamvuga namazi no yitwaga mwari mu mahoto waraseje nabagatulika twari ku nabasaza bawe twari ku abantu baranguruye n'abagore baraza kunyikore bagenda baterekeje bare Imana yacu nimba wumva mvugiye Imana narabibonye kama unasikia naeleza imbagaga zikaza ku munwa hari icyo nabonye di ngangije baragemerera baranga bashira hasi baca imigozi barampa ndahabona kuraho imyenda abantu bose barareba igikomere cyanje cyafatanye cumi ukuye ko amaraso yari ahari sinageze kwa muganga nagarukiye gucaga muri ya nyamushi turasubira tubwira ngo twamaze isaha yose abantu bahaye barira bihari abazi Yesu baravuze ngo Yesu araje abapagani barakizwa banyabyaha bariha turataha ngenda n'amaguru twaraye ku mugete mu basaba inka zirabagwa ibintu birakomeye wamushongeriranze abagabo batandukanye n'abagore umugabo bakama yiruka gushingura umugore wiwe mu rugo rw'undi mugabo wamushaka nguku ku Imana iziko tuvuge ngo amen. Umugabo umugore wataye umugabo wagiye gushaka ahandi akiruka akabwira umugabo ati nsubiye ku mugabo wanje sigara n'abana bawe mambo yakawa mucanganyiko iyi Imana yaje ntatisikishe zibaho kandi
Ubo mubona twaheze mu madiskusi abantu bakavuga banitivumbe nuko mukatara Imana itarakora igitangaza kandi ibitangaza bisa bigendana n'abizeye. Amen. Imana ibahereze umugisha. Amen. Munacheza n'ibyo mujyaona. Mubasama wari umuhana w'abapfakazi n'abagabo basigaye bakibari barishwe n'abamurera basigaye bacura abagore bose. Uwo munsi abagabo barasohoka mu mago y'abapfakazi. Imana irako. Amen. Yesu abahereze umugisha. Amen. Ndabona badukinguriye sinzi mwanya wacu nimba warangiye. Imana ibahereze umugisha. Je nkunda kuvuga tukarangiza twese tukagenda. Kuva uwo munsi sinasubiye kumva ijwi ry'umuntu, sinasubiye kumva abantu bavuga, kandi abantu bose bamvuye imbere. Hari muri 74 naratangiye muri 68. Kuva uwo munsi fata uduti shira mu matwi yanjye, ndavuga nta mwana w'umuntu uzosubira ku ngabo. Kuva uwo munsi ndahaguruka kugeza n'ubu. Nina neno la kujivunia. Kama nawaambia ujumbe, sifiti ubwoba, sifiti isoni. Kuko kuva Imana impamagaye ntabwo nigeze mpenya ngo ngende mu yindizi. Nahagararanye n'Imana igihe nashatse kugenda kuko Imana yankubise inkoni. Wabikundira abahana. Kugeza uyu munsi, reka rero mbabwire ndangiza ngo kuva uwo munsi kugeza uyu munsi nahagurutse gukorera Imana kandi nzageza ndangije. Ejo bundi nahagurutse ndwaye amavi, nagiye kwa muganga barambwira ngo bagomba kuyabaga ngo bagashyiramo ibindi bipasitiki bari plastiki bari, ariko nari mfite gahunda yo kujana ubutumwa yo kuza hano muri gahunda ya pasiteri. Nari mfite gahunda yo kuja muri Haiti itariki 12 y'ukwezi gutaha. Nari mfite gahunda yo kuja muri Sweden mu kwezi k'umunani. Nari mfite gahunda yo kuja muri Australia, ndavuga ngo izo zabaza birangize mbone kuja ku gitanda bambaye, ariko hamwe n'ibyo Imana izava kugenda. Nabarambiye kuva uwo munsi kugeza uyu munsi nahubiri injiri sio kuwa na majadiliano. Sati inyama suyu mungu. Imani wa here zumugishi. Amen. Tubuge amin. Amen. Jenda kunda bantu chaa. Iyo mbae mba girana wakano kiena wateju mbo wazano mbibaba. Ya mbuga na wapenda. Amen. Ariko yesu mbuga. Ngaru sinyu mandale. Nari na pfuwe. Tangira kunuka. Iminsi n'abantu barambuka. Umugabo wanje arambuka. Twari tumaranye imyaka mike. Ariko impumu rimaze kuzura inzu abantu bose barasohoka baragenda baje kwicarira hanze. Zutse nsanga ndi jenyine. Nari kumwe n'abo tuvukana. Baramba. Mama twavukana turi barindwi. Batatu baramba ariko bose bari bamwe. Abavandimwe abo twakundana bose barahunga sigara jenyine mu nzu. Mjutse nsanga ndi jenyine. Nilikuwa na wandugu, nilikuwa na marafiki, lakini nikajikuta peke yangu. Ndugu yangu, hauna ndugu, hauna rafiki, nikuambie ukweli. Hauna ndugu, hauna rafiki. Hawa wote mnaishi nao ni bavuaze na bavuazini na babanyi na baturanyi. Bakukunda kukivuga nabo bakavuga kagusaba ukamu. Lakini ngoja sasa roho itoweke, bazategereza ngo baje kuguhamba vuba baze baruke.
kimwamuherekeje mu gito abari barushe ubunye bararuhutse bararyamye bari base nabikora imihumi ku mutwe ubunye bararuhutse nta nusubira ku muyo kuko uyu mugore we n'abana ariko mwebwe ni nkuba ku ijoro ku ijosi hauna ndugu hauna rafiki ama wote ni bavuaze ariko dufite inshuti imwe gusa sema amina amen ufite inshuti idashobora kukwanga inshuti idashobora kugehemukira idashobora no kugusiga n'umuntu utumwe kandi iyo nshuti mu gihe gikomeye nicyo gihizi kwegera igihe abandi bakwanga hikaza yimegeranye kugusanga naho waba ugeze ku nkingo yo gupfa yunze uguherekeza kugeza ubu Yesu una Yesu una yote amen niba ufite Yesu urumutunzi urumukire ufite byose ariko niba udafite Yesu uko masikini uko mtu wa kuhurumiwa sana ariko ufite Yesu kwa mundi wala mwe kugendu wa mgire ngo umuntu wese ushaka kuja muri Nazareti Yesu kandi nuwo ufite Yesu uzaba ufite byose Yesu ni number one amen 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 jewe sindize nigiye mu ijuru naragarutse mushire mumpe gitabo ndatangira ndasoma iyo nandika ngandika mu ijuru sinigeze nandika ariko iyo ntabwo ikaramu nkandika mu ijuru ubundi mba ndi sekretere w'abaperezida amen amen kuva uwo munsi korera Imana kugeza uyu munsi ndaniambia nini mama Domestina mwenye nilienda mbinguni niko ete letere munasema sezi uko musigaye muvuga murazi umuntu utize biretere navukiye muri village korera muri village shakirwaye Mwesu uwe kusini sinengeze mwishu. Ngarukane. Amina. Sema amina. Amina. Yesu Kristo. Utaweza kubishana na mama Domitira. Utaniambia. Mpenda Yesu. Ima nitaziti nyeho wavuki. Titi nyeho wavuki. Tihindishwa umushitsi no kuba warabaye inganji mu bisesero nazaga mzuka mu gitondo tugasanga inzovu zuzuye imisozi kagashira kikibira kimutse kikaza ku musozi ariko Imana ikamenengana ikinjira mu muntu wabaye inganji ahantu hatagenya imodoka ahantu hatagera n'ikinga ndetse ndagira ngo n'inyoni zaho ntizizone izindi nyoni zo mu bindi ariko witeka akamenengana kandi kuva uwo munsi vura n'Imana Imana ivura muri village Imana ingendesha mu mavili sema amen nabaye imuvira ndagendaje ikinshasa kapitali ya Congo kaza nkora iyo wamaze kwemerera Imana Mose ngo yabwiye Imana ngo n'Imana arakugize umugisha noneho mbwira n'imigambo ufite Imana iramubwira ngo nicyo nacyo ndagikora aravuga ngo amaze kumva ko Imana yemeye aravuga ngo ngahoga mbwira n'izina ryawe arayibwira ngo ndiho aravuga ngo noneho ndashaka no kukubona aravuga tusabye igikomeye tuzabona n'amaso yawe ngubeho ariko nziyaraje mpagarare ku gisate cy'amabuye igihe uzaba mpaye ntambuka uzandirwa mwira ubu sibyo Imana iri yaraje ati nubwo bivuga ko atazambona n'amaso ngubeho ariko nziyaraje uhagarare ku gisate chama uone Yesu.
urutare rutagiganye. Haleluya. Sema amina. Haleluya, haleluya. Yego. Yesu we. Imana iguhereze umugisha. Amen. Iyo wamaze kumvikana n'Imana, isiga yivuga tundisikite na uzuvuga iku. Niko ijambo ry'Imana rivuga ngo wanakuwa mchanganyiko, hakuna diskisio. Ngo baba mu nzu y'Imana bakayiririmbira. Imana ikabizera nabo bakayizera. Abo ngo baza bagendana n'Imana batarama bagataramana nayo, aho baraye bakararana nayo, ngo bagere mu bikombe byabakazumye byatsimituto ngo bakahindura amasoko. Nga urinde mura Imana ibahereze darange. Ariko reka kubwira, hari icyo Imana ikuzaniye hano, hari icyo Imana ishaka. Niki wazanye muri Amerika ni kuzagaburira abana bawe. Gusa mama arakurya mumaze guhaga, muhaye umunywa amata y'inkabaso batoro, mukarya imigati ba mama batatetse, mwamara guhaga mukaryama mugasinzira, bwaca mwaja ku kazi mugasanga konte inzu ya Manyamerika mutigeze mu. Naje kuvuga ngo muri Amerika hari amashitani, amademo aza dukura mu mwuka twavanye muri Afurika, amademo ari muri mu Afurika. Waza gusenga ugahura n'Imana, ariko uyu munsi uri mukuvuga ngo muri Afurika ngo twahuraga n'Imana, twarasengaga tukerekwa, tugahanura ibitangazo twakora hano, twaruye uburushijwe n'iki amademo yo gukunda ifaranga. Ngo iyo bageze ahumye ngo baze bahahindura amasoko. Yesu abamo. Amen. Narangije. Ariko ndashaka kubabwira ko twisubira. Hari impamvu Imana yabaza. Kuvuga ngo umunyamurenga kwiragire isi, hari impamvu. Umenye icyo Imana yakuzaniye. Abandi mwazutse mu ndumba bari bose baje. Nuko rutabandi ariko hari icyo Imana kundi uyu mumama cyane, aho ngiye hose tuzaduhura mama ngerira esa mumugisha. Mwahaguruke dukorere Imana, tureke petere ujana wetu tungari bado na nguvu. Iyo muhaye muririmba musirimba muzinazarumba kabuga yo hawasote wanaokoa wakati wao. Alimuza kuda gusirimba kutakibishowe. Muzami nyeganyeza kananirwa, nuku nyeganyeza bove hasi. Huku mwanya warande. Ariko mwungi fitu mwanya. Musirimi, aliku viva mwoti. Muri mkuni, muri mwoka, muke nila kuri gahandu. Mwungi la wafsehi, mwungi chwa ayuhozi wa shaka kuni. Wani mwerugeru. Kandi muzawa itorero ryame mwanza babayoboza ni mutumvira babye muzayoborana mani baherezwe kuki ubwo munsi kugeze ngo ndaje mu ijo. Amen. Ushaka tuje mu ijo, niba udashaka birakure, ariko naho utazagenda ijo rutirizarira ngo ngo papa Mose yanze ja arikata mbinguni wawe na matanga haitafanyika ba Esteri ba Ana twende usipoende mbingu imekwisha kuja, na wengine tuko njiani. Harawashaka kuhindu uzima bwa kuvu wa munsi ngarutse natangiye gusoma kugeza n'ubu Imana yankuye mu bura mu buva mu virajoise ikambira interetwe. Yes we ninakupenda sana. Amina. Amen. Utanipeleka wapi? Sasa mke mwizi kukulikia. I know. Sema amen. Amen. Na waza muna nitenda sana. Yego. Amaliza. Aiko tuje mwishu. Nimba yu magambo ya usahari cha mkose. Ukumba kuhari ntangu taragira. Ukumba kuhari ngwegu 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 taragira.
Ariko uyu munsi unasema leo hii nataka kuamua. Ndashaka kufata intego yanjye. Ndashaka guhinduka. Nigeuze mwelekeo leo jioni ya leo. Yarusha mkono wako. Mani kuherezi. Simama. Tugeuze. Abumva ko bashaka guhindura rwose bagahindura kavuga ati jewe nta kindi cyomfasha atari uko napfukama munsi y'ibirenge by'Uwiteka akagwa mu birenge bye aze apfukame turamusengera tibivuga ko ari we munyabyaha kuruta abandi ariko n'uwaciye bugufi kuruta abandi bose je naba wowe na napfukama kuko haharasa neza ntabwo imyenda yawe yandura nago waba urinde ari kukavuga ngo ndashaka guca munsi y'ibirenge by'Uwite piga magoti tuombe Mungu tupfukame twese hari impamvu hari icyo waba utaregeze bimana ishaka kugeraho mu mugoroba wawe hari uwo waza mu nzu y'Imana ari kukaba warananiwe uno mbere y'Imana uyu munsi ubwe uyu munsi wa none nambatanye n'Imana n'ibyanje byose tujye gusenga Imana ibahereze umugisha hari abo bango nabicanye piga magoti haujawa mwaminifu Mungu anataka ubadilike na ubadilishe sio kupiga magoti tu kama ni kulia ulie angalia dosia yako mnaandikwa nini? Mandracharu mugambanyi. Urumunyeshari. Vite kagyoze. Urumbisha mungimana. Mwana kime kukwingwa. Umusu mwana kia kuigisha. Ngeza mandu. Wawisho kubara kukama. Abandi wa jamu mazgara watizwa. Warunga kona za gani igisha mandu. Kawa kina kwa mazara amani. Wa jamu mazgoz. Nama tishababisho kubatanda. Hano hige, muri Washington, Amerika. Kuwa ha, kucha mkufi, icho nchimani dushaka. Nanju hae mba gira, mba kufu kama musire ngezunde. Kage mkisha kumimani. Leka tuzamura maju ya tuduse. Nigu nilulile, ufiti mangu ya kulira. Tulele uwanyu kwa ya kukamye. Kule mwanyu kwa meze, raguli mikaza mzawe, ugini mani tushaka, kumi mkora mawana. Nuo kuizewa, kandi aruma, aranakora. Mana ya chiri mwiju. Dwaga zemo sirenge mzawe, duchia mkufi mkoko. Ito olero kiawe, kumi mkora mawana. Tula mani uze, kukamishisha mabi ya chumo. Na yungu. Mwizi na vya Yesu Kristo. Tula kusawa, kumi mkora umugoroba wo kugendererwa uyu mugoroba ukaraja nawe uyu mugoroba udukure ibyo twikoreye turashaka kugura turashaka gukuraho turashaka gusinda za kingi z'abari yubatse mu mitima yacu zitubuza kuzamuka zitubuza kuja imbere zitubuza gukunda imana no kuyubaha twabaye ibikoresho by'abantu mu mitima yacu ariko umunsi Mana ukoni tangaza kumugoro Mungutima wa mwimundu wa esemani Muhangarari ya kumitima ya mea Mungu se Baba siki mzuma hino mzama Waka mama ya paranja ni mati Mana ukoni mtanga Uli wese Uli hano Agenda yoroshe Agenda neserewe Yunga kwa ya huye ni mana Hawasa tani yola Yali ya kumise Amara sa Yesu Kristo akore kunyumva. Amen. Wazamuri mwanza msali. Wazamuri mwanza ya chini mwiju. Ya mshindi ya dagu imba jemana wa ukozi. Ya wanda.
Yerusalemu, winu sangue.